Hari ukuntu uri gusanga umugabo afite urugo, yarashatse. Aho. Mayo wanje yamara uyu munsi atuye Nyamavira, aha afite umwana w'umukobwa utazwi, utazwi. Ejo ubuzima businzwe uko bugenze, yimukiye Umoja. Umoja ni uko ni uko. Ahabyaye Kazungu. Ejo yimukiye Kitengera. Hazaye Nyabeyi. Nguwo kadogo. So tuve muri blague, ariko ugasanga umugabo muri buri karitsiye agiye afitemo umwana, kandi afite n'abandi bana biwe b'umugore mukuru, niko nabyita, babana. Mbese ibyo biracyari ikibazo? Is that the question? Ikibazo kiri aho nacyo ni kirimo ikibazo. Kuki mubyaragura impande zose? Ikibazo Si umva, ikibazo uburenganzira. gihari, iyo amaze kubyara gutya abo bana, nta naza abwire famille ye ati: "Yewe, burya nabyaye aha, mfite umwana Kitengera, mfite umwana i Rwanda, hari umwana afite mu nkambi i Burundi." Ntabihagushaka. Cyangwa nyina akamuhisha ko yenda yamubyaye. Akamuhisha se wamukuye he? Hamukuye? Amuheruka uwo munsi. Amuheruka ubwo he. Ugasanga kandi ni benshi uko Abanyamurenge turi benshi, ahubwo ni uko batagiye bagira. Ariko iciza wakoze ikosa ugaca inyuma umugore wawe, nta gitangaza ko umugabo yobyara hanze. Ahubwo iciza ni ukumubyara hanze, wamara ukanamuzana, ukamuperezanta, ukavuga ngo: "Uyu ni umwana wanjye nabyaye hanze." Iyo ntabwo iraba issue. Umusirikare ufite abana batanu ngo aracana umusore. Nyine yaza akora akazi k'igihugu akorana. Ayo, ahubwo yagiye gukora akazi k'umubiri, yakoze igisirikare. Nuko rero, ariko ikintu ngiye nemera, bibaho kuba wabyara umwana umwe, wenda ugacika ukabyara uwa kabiri. Yenda kuba uzashaka komereza. Oya, ibi biba bibi cyane, ariko ni ukuvuga ngo aho uciye hose baragufata. Hano hari umwana wawe, nugera mu Rwanda bagufate, nugera i Burundi bagufate, nuca hano Kampala bagufate. Urumva hari ukuntu biba bigaragara nabi. Ntabwo bisa neza, ariko kandi kizima ni ukubacura, kumenya ko wabyaye. Hey guys, welcome and welcome back kuri AM TV Show. M23 muyigeze? Ngo tugeze kuri 95 ngo dufate Bukavu. Oya. Eh. Ese umunsi twafashe Bukavu tuzoba? Eh, noneho nzomanuka, ni uwo munsi nzomanuka. Twiruka. Nzomanuka mvuge ngo kandi ndashaka teni kabisa. Kandi yewe Nabonye nabonye urayifite, agomba kumbwira aho bayikuye. Eh, zirahaba mana, hano Nankegeranya igikombo mbere. barazigurisha. Reka reka. Turabasuje rero, inshuti za AMTV Show. Nk'uko bisanzwe twagarutse, ni twebwe banyabicece, banyamagufwa, tumeze neza, nta kibazo. Hanyuma dukomeje kubagira inama no kugira ubwenge bwinshi bwo kubagira inama z'ubuzima. Mugende mwitware neza, mureke imico mibi, nibwo tuzoja mu ijuru tukabana twese. Tuzabane mu bwami bwo mu ijuru. Ibinya ni ukuri. Hanyuma uyu munsi twaje kuganira ku bapapa, ku bagabo. Tumaze iminsi twabibasiriye abagore, buri munsi ngo abagore, ngo buri munsi ngo abagore. Uyu munsi turi ku bagabo. Abagabo, gahunda yanyu iteye ite? Muyimbwire. Uzi se, nta nubwo tubaganira ibintu birebire, ariko hari ikintu kimwe gusa dushaka ko tuvugaho gitangaje. Hari ukuntu uri gusanga umugabo afite urugo, yarashatse. Aho. Mayo wanje yamara uyu munsi atuye Nyamavira, aha afite umwana w'umukobwa utazwi, utazwi. Ejo ubuzima businzwe uko bugenze, yimukiye Umoja. Umoja ni uko ni uko. Ahabyaye Kazungu. Ejo yimukiye Kitengera. Hazaye Nyabeyi. Nguwo kadogo. So tuve muri blague, ariko ugasanga umugabo muri buri karitsiye agiye afitemo umwana, kandi afite n'abandi bana biwe b'umugore mukuru, niko nabyita, babana. Mbese ibyo biracyari ikibazo? Is that the question? Ikibazo kiri aho nacyo ni kirimo ikibazo. Kuki mubyaragura impande zose? Ikibazo Si umva, ikibazo uburenganzira. gihari, iyo amaze kubyara gutya abo bana, nta naza abwire famille ye ati: "Yewe, burya nabyaye aha, mfite umwana Kitengera, mfite umwana i Rwanda, hari umwana mfite mu nkambi i Burundi, hari uwo mfite muri Amerika." Mbese. Apresenta umuryango, abana be, kuko hari igihe usanga nk'iyo case izamutse, abana bagakura bataziranye. Umwe yajya, tuvuge agiye nk'i Burundi, agatereta wa wundi murumuna we bavukana cyangwa mushiki we, kuko ntawigeze ababwira ko Rero njyewe kuri je ikiriya ikosa si ukubyara, ikosa ni ukudapresenta umwana, ni ukudacura umwana wabyaye. Naho jewe nyine, ubu nyine harashobora abagabo b'abanyamurenge bahaye bacura abana ubu nyine. None ni ukuvuga ngo hariya ngo muri ya cyo muri Kongo, ngo uze uhagera, ngo wagera ahantu kuri banki, ngo wabwire umwana ngo biti, bakamagusubiza mu gishi. Ariko nyine wa murezi uhaye ubona ari umunyamurenge, ukamugenda ukavuga ati: "Uyu mwana uko byagenda nubwo atazi ikinyamurenge, avuga ko umwana ari uwacu." Ariko nyine ba bana nyine bagiye bazagwa ba se ntibamenye ko babyaye, ukaza gusa ugatenda tumenye ngo watenda ntabihagushaka. Cyangwa nyina akamuhisha ko yenda yamubyara. Akamuhisha se wamukuye he? Hamukuye he? Amuheruka uwo munsi. Amuheruka ubwo he, ugasanga kandi ni benshi uko abanyamurenge turi benshi, ahubwo ni uko batagiye bagira. Ariko iciza wakoze ikosa ugaca inyuma umugore wawe, nta gitangaza ko umugabo yobyara hanze. Ahubwo iciza ni ukumubyara hanze, wamara ukanamuzana, ukamupresenta, ukavuga ngo: "Uyu ni umwana wanjye nabyaye hanze." Iyo ntabwo iraba issue, umuntu w'umugabo. Ikibi ni umugore. Ariko hari abatinya kubivuga, kuko baba bavuga ati: "Noneho ngiye guteza amakimbirane mu muryango." Uwuhe muryango? Uwo wiwe nyine. Umugore wawe abasanga- wishakiye. Umugore Umugore wawe. Uzi iki gitangaza? Ikibazo byibura abaye nk'umwe, uwo mwihanganira, ariko arashaka kubwira ngo uyu munsi yabyaye Kayori, ejo yabyaye Kasarani, ejo agatsindwa uwa Kitengera. Ejo agacurwa Kitengera. Urumva urwo rugo rwaba rufite amahoro? None se Ntirwabamo amakimbirane? Wabigenza ute? Wataha? Niyo oya, si wataha. Ariko kandi impamvu abagabo badakunze kubivuga, aba ari kwirinda amakimbirane yo mu rugo. Ariko rero aba ari kwirinda ibintu bito cyane, akisigira ibinini. Ariko ibaze, uzi kubaho umwana atazi kuri papa we waramubyaye, kubaho umwana atazi se, kubaho udafite access ku mwana wawe, kubaho utagura umwana wawe Cyangwa kuba ufite umwana uhisha. Ah, kubera uri umugabo. Ariko nawe naba nkugaye pe, ngiye kubyara ku mugabo, ntabwo numva bibiri. Oya, nabyo si byo. Buriya ntibajya bakaraba, bajya bakaraba nyine rimwe hamwe, bamese kamwe here. Wapi, arereka nkubaze, nk'aba papa bagiye bajya mu gisirikare, sibyo? Abasirikare bo muri Congo, akamara imyaka 25 atarataha iwe mu rugo. Uko uwo mugabo aramutse atashe, agacura umwana, avuga ati: "Dore uyu ni umwana nabyaye," uko ibyo bintu Njyewe ibyo nakubwiye ngo ibyo sinabyanga, ariko icyo nanze ni uyu mugabo. Iyo 25 nacuramo umwe, azosubirayo. Kandi nawe ni umuntu, bro, ni umuntu. Ahubwo the question is Ni nko uwo gutera mugabo wagiye akazana abana akababyara hanze, umugore akaba ari kubakira, ibeshye se wo babyara yaragusize? Yoye, ibeshe, ntuzi ko azanye batayo, ibeshe uzana umwe. Umwe reka kumuzana, amenye ko hari umugabo. Ah, byibura reka no kubyara, namenye ko wamuciye inyuma, byibura gusa nubwo utanabyaye. Arasara ngo rimwe gusa. Ni nk'ayandi yanjye ngo rimwe gusa, ngo ntacyo bitwaye. Uri kumva? Arakwica. Nyine niyo mpamvu rero umugabo ari umugabo, umugore akaba umugore. Njye ibyo ntabwo nyabyemera. Ah, none se ni hehe wabonye? Ni he wabonye? Ariko shawe uzabyemera ku neza no ku nabi. Ni he wabonye umugore acura umwana umwe, babiri? Hari aho? Ariko se njye na n'ubu ngenzi imiryango umugabo afite abana barenze batanu hanze. Izina rya Yesu! Azavuga ngo Ubwo se uwo mugore nawe yicaye afite umugabo? Cyane, afite umugabo n'abana biwe yamubyariye benshi. Yewe, afite ipepo. N'abandi. Oya, ntabwo ari ipepo, like biterwa na situation mwari murimo before. Ashobora kuba wenda yaratinze gushaka, yari nk'umusirikare. Umusirikare ufite abana batanu ngo aracana umusore? Nyine yaza akora akazi k'igihugu, akorana. Ayo, ahubwo yagiye gukora akazi k'umubiri, yakoze igisirikare. Nuko rero, ariko ikintu ngiye nemera, bibaho kuba wabyara umwana umwe, wenda ugacika ukabyara uwa kabiri. Yashaka kuba ashaka komereza. Oya, ibi biba bibi cyane. Ariko ni ukuvuga ngo aho uciye hose baragufata. Hano hari umwana wawe, nugera mu Rwanda bagufate, nugera i Burundi bagufate, nuca hano Kampala bagufate. Urumva hari ukuntu biba bigaragara nabi. Ntabwo bisa neza, ariko kandi kizima ni ukubacura, kumenya ko wabyara. Nuko narivuze ngo kubabyara ni kimwe kitari cyiza, ariko kandi Ni ukuri. Sinzi, oya, ntabwo ari byiza ku mugore we nyine. Hari ukuntu bitaba bisa neza, ariko none byabaye, uba ugomba gutahana abana, ukaza umenya ngo ese ko nagiye kuri Bukavu nta mwana nahasize? Ukaza nyine ufite izo mpungenge kubera ko uzi ibyo wahakoreye. Ugasigara wese ati se Wa mugore Byabaye wa amahoro. Wa mushiki wanjye byagenze gute, kugira ngo umenye uko byagenda. Kandi niba hari abana bazabafata, ese bavuze gute, niba hari inda zizazifata, ni inda Za hushuhushu. Ni inda za hushu. Ni inda za hushuhushu. Muzibeshe se uri umwana w'umukobwa? Wibeshe uhure na chéri wawe rimwe, ubu twise ibyo ntago si ukubaza, si amakuru duhaye tubaza kera. Iyo ngiyo urayifite, urayicaranye, menya ko uyifite. Ariko se shaka Urabanza ucurange. Uririmba 100, kandi ari kubyemerewe, ari bweneye kubyenjoyinga, ari bukeneye. Rero ni ukuvuga ngo za ibintu bya vuba vuba. Oya, ibintu byo mu rwihisho kenshi birafata. Bikunda kuja ahagaragara. Birafata. Sibyo? So ni byiza ko si byiza ko umugabo agomba kubyara abana hanze, ariko kandi ni byiza ko mu gihe babyaye Aba amenyekanisha aba muri ku muryango. Hari n'ukuntu wenda atawubacura ako kanya, ariko aho bari mukaba muzi ngo ahantu runye runaka hari abana hari umwana wacu, hari mushiki wanjye, hari musaza wanjye uhari, ku buryo naho mwazahurira ahantu kure wenda ko, dore ko twese tuba tuja mu bihugu byo hanze, utazavuga ngo wenda mutazahura ngo reka guteretse uriya mukobwa ngo ni mwiza we. Ngo se Kandi mu by'ukuri- ngo amaraso yacu ngo naraboneze ngo turahuza, naho ayo maraso ko arahuza kubera ko muvukana. Ibyo bintu rero nibyo tuba tugomba kwirinda, cyane cyane abagabo. Ariko nanone ibintu byo kugenda muteretana impande n'impande. Si iri tereta, ariko ari rero hari akantu nimenyeye. Namenye ko iri tereta rya hano muri Kenya twavuze ngo ni bibi, ngo biri ngo guca inyuma umugore, ngo muri Congo ntabwo ari uko byari biteye. Muri Congo ngo byabaga ngo ari Ngo ni ibintu ngo byabaga ari ibintu Bisanzwe. bihawe umugisha ahubwo. Cyane. Utanakompureninga wowe uri umugore we. Ngo umugabo yaraza akavuga ati: "Mva wipange, iranzi araza." Sikubwira gute kwi vugisha ukuri, ni ukuvuga ngo Nabyumvise. Nanjye nabyumvise. Uzi ukuntu byabaga ni ukuvuga ngo yarashakaga umuhungu, ngo yamaraga akabwira umugore wiwe ati: "Rero," ati, "uyu munsi twavuganye ndabyicaza ko Ariko hano uko Ari ari buze. kuzicaza, ari gutangamo ari kuzicaza uzi ko wa muhungu, uribuka wa muhungu umunsi umwe turi mu ikanisa twagiye kureba, maze bagahoberana hanze? Uzi ko ariko yitwa Uhu! My wanje we, sweet. Se tuzorora tubabwire ko ari Muri mama, ni ukuri ibintu byabaga ntabwo byabaga ari sawa pe. Ibaze we, byo ntabwo ari Rero byiza. baradusenyeraho inzu pe. Anyway, isenye ntakundi. Ntayiriho n'ubundi. Yari yaje se yari yawe. So rero ni ukuri mureke ngewe n'inama twagiraga abantu, niyo nugira nyine wenda ubwo buhanyi ukabyara abo bana hanze, ujye ubaperezanta imiryango, bamenyane na babandi bawe bubana mu rugo, kugira ngo wirinde ibyazaba nyuma, batazahura n'abandi bana bataziranye bakaba bakora amahano. Njyewe icyo nicyo nashyizeho nyamukuru. Uretse no kuvuga ngo abana bataziranye, zo urabona nshobora no kudahura na mushiki wanje, ariko nkahura n'undi wo mu yindi nzu, ariko twese turi nk'abanyabyinshi. Kumva utabukoze akantu kabise. Ya, ntabwo ari byiza ko ubyara umwana hanze ngo umuhishahishe mu gihe utangiye isoni zo kujya kumubyara, ukagira isoni zo kuza kumutwereka. That's the point. Sawa, murakoze rero. Nuko mukomeze mwumve cyane kandi mureke, ni ukuri muze basi umugore wawe agishoboye kubyara, mubyaza abana bose wifuza. Muracabyara se abagore b'umuperuka? Nicyo kibazo dufite. Nga mwagiye ngo kuri channel ngo Ukuri. Turabyara views. Turabyara views, twabyara ifaranga, tukabyara n'abana abadahari bakoresha. So turabashimiye rero ko mwabanye natwe. Imana ibahe umugisha, tuzagaruka ubutaha. Bye, ciao ciao.